Yewe. Ukore ukunda, nyamara urukwanga ko ngupima ahantu hatumaga abadozi. Ushaka kumpima he? Badodana. Hano uzumva yuko umwenda wanjye uzaza nk'uko mushaka. Ubundi iyo wapimye buno neza, bikwerekaga ko ahandi hose uyagenda mu bipimo neza. Wandaya wakikirere. Ngaho twagiye. Ewe, manze nsobanure metero, bisanga manze umuntu ayisobanure Mbese neza. urapima wicaye? Eh, oya. Eh, nibwo ufata ibipimo neza. Eh, Ngagira bwangu dore. Imibare ni uko zicuramye, wowe si kanduje. Ngubu uhenye mu manyo y'abagore uri gukora mu ijoro. Akanyanga mu mutara ndakakuro. Mva mbese. Ntabwo ngufashe. Bitwaye iki se? Twese ko turi kudoya. Yamubwiye ngo nkurahindura. Gacira kuri nyoko biswa. Muzehe, muzehe. Ariko muzehe ibi. Ndagukuramo umuhogo nywutereka hariya. Muzehe niswa. Nuka nk'ikigunda gusa. Yewe. Yewe, nari mfite imyaka 10, abaransambanyije ndanga, naratobetse da. Twambaraga ubusa buri ugiraga akenda ukinga hano, amabere yahoraga ku gasozi yanamye, kuba twari inshinzi, twari inshinzi, twarakirana, ukamutera, ukamwoza, ukamukubita umugeri, ugasohoka hariya akagaruka, akeguka akaza kugufata. Umusore uko twarongoranaga nuko wambajije hambere. Kiranaga. Twarakiranaga agira ngo ashake igiti. Sabe ukunda gucumita, urumva ko byakuryoheye. Yewe. Gucumita urushinge niko yavuze, ntabwo yavuze gucumita. None hari ibindi uzi bitari ibyo ngibyo? Jewe nzi gucumita. Akanyanga mu mutara ndakakuro. Mbere yuko dukomeza, ndagira ngo ubanze wibuke gukora subscribe. Ushaka si ko batuzanira ibyo kubaza? Oya. None se habaye iki? Tuganire. Ceceka gasoma inguge, urakaba iyo nguge wacaha. Tuganire iki? Ibinoza ajya izi miryango mpuzamahanga z'amahoro n'umutekano na MONUSCO urazizi? Weho kuramo ikote se. Wandaya. Karanagufasha. Wandaya. Are. Se uruha nyine gufasha. Are. Umenagura isamaki hariya kare ko utari ufite ubwoba nk'ubwo ufite. Eh, are. Bari hano ukora akazi. Akanyanga mu mutara ndakakuro. Vayo hano nyine, ndakubwiye ngo va hano, vayo hano. Umva, ndavuze ngo iki? Ngo iki? Njya vuba vuba, ndavuze ngo njya vuba vuba. Eh, mudamu. Oya, kuramo ibyo ukuramo se. Kurira buri ko utigeze umpamagara ko ndi umudamu se. Kuramo vuba vuba, ndavuze ngo njya vuba vuba. Motherfucker. Uzamuba sejo bundi uza muri Amerika wama wiga kakakaka. Ingurube ndene siga azashika mu ijuru, Imana imuhembe mworoye ingurube ngo muri munani za kijambere, ngo yapfuye ngo yari azi korora ingurube. Bitwaye iki se? Ai. Ai, ngo ndagusetse kweli, wari uzi korora ingurube hanyuma. Ariko se murabashakaho iki? Ariko umuntu yose amateraniro ngo yagiye kugaburira ingurube. Ubu dukwiriye kurangara. Kuba forowinze. Kurananirwa kuza kuramya no kuyihimbaza mbere y'igihe, none rero amajari baraje, ibigaragazo byakugezeho, utangiye gupfukama, izakwihorera, nkaba naje no kwihorera, utangira kwihamagara umwana we. Ngo ubona aho ndyamye, ubona aho uryamye, nshaka utari uryamye ntiyari kwikubona. Niko wavuze. Mbega ibituza cyameze neza kabisa, ariko Icyuma mukigura angahe? 1500 yonyine gusa. Muyakura he? Turakura mu Burayi. Motherfucker. Urinda ese? Ndi yonyine. Father fucker. Ndiyo. Kora amafaranga angahe? 5 na 2 n'1000. Friend fucker. Sister fucker. Biterwa n'uwo ari we. Ye. Uyu nguyu aje kukureba amafaranga. Namuca 1000. Namuca 1000. None se hari gahunda ufite yuko? Aha umugabo arampamagaye, ngiye gukora amafaranga ahubwo. Ngo iki? Akanyanga mu mutaranda kakuroga. Nasaba abakunzi banjye ni uko bajya bamfasha bakakora subscribe, bakadorodaninga ibintu mba nashizeho. Akanyanga mu mutaranda kakuroga. Wa byiza cyane, kuraje kuraje. Limoni parankwi.